Nyuma ya performance yakoreye muri BK Arena yadusezeranyije indirimbo ya kabiri na Diamond Platinums. Ni nyuma yuko The Ben ari kwitegura gushyira hanze indirimbo yakoranye n'umugabo witwa Ese Ben kano kanya ntabwo yabari ku believingira mu makora bo kurushwa ya believingira muri singo ze ku gitike. Yaherukaga indirimbo yewe nyine nubwo avuze ngo yageneye abanyarwanda iza kuba nini muri East Africa. Ni forever yageneye umugore we. Umugore we. Ariko yikoze we nyine. Yikoze we nyine. Yari singo. Ni umugore we. Yari singo. Ari yo guha audience. We yavuze ko yageneye abanyarwanda nyine abantu b'ishyirahamwe cyangwa abandi bantu. Ariko ageza aho iba nini. Gukora project. Ariko nawe ubwe. Akayitirira icyo kintu igafropinga. Ni gake cyane. Niyo yafropinga mu matwi y'abantu ariko inkuru zo ziravuga. Ariko yarakeneye. Ariko se. Afitanye indirimbo na mbonye bana duyishuriye ko izo ndirimbo bazikoze ari zamaze kurangira ko ari ebyiri zamaze kurangira ya Diamond yatari mu gitekerezo hari wa ya Diamond bari no gutekereza gukora indi ya kabiri ya Diamond nyine ngiye kintu nakubwiraga ntabwo The Ben byumvikana ko ari kubiri ari kwizerera muri korabo kurenza uko yakora ibintu ku giti cye biroroshye cyane kubera ko ngira ngo urabyibuka melody kibazo yagize ubwo yari ari muri promotion y'indirimbo ye when she's around na Shaggy abantu benshi bamuteze iminsi baravuga ati turabibonye indirimbo ye ariko none ibyo bintu nibikorwa kuri projet yawe ku giti cyawe nibwo tuzemera iyi projet yawe sowe tigiye gusohoka nayo ni gusubiza muri Amerika uga promoting muri Amerika uga promoting East Africa uga promoting Burayi nkuko wabikoranye na Shaggy tuzemera ko none wabaye umuhanzi Fata The Ben amara gukora why yahisemo nako bishoboka cyane ko yakora ikintu kikaba turi ku rwego mpuzamahanga wa mega hit kuko aka kanya n'uwo aracyayikoresheje ubundi muri finale ya bare niyo yakoresheje n'umuntu nk'enye ariko na why irimo ahantu hose agiye why yabaye why ariko nakarebe shimwe bivuga ko byanze bikunze umuhanzi ari giye kigira kabonaka imbaraga ze akeneye support ya nk'afite inama yo kugira ngo arimo isoko ry'abandi muri Tanzania abanzi b'abanyarwanda bakunzwe iyo nk'uko RJ DJ yabitubwiye yavuzemo The Ben avugamo melody avugamo Medina andi umuntu yandi mitwa on fire abo nabahanzi usanga indirimbo zabo zamaze kugira ku kuno mpuzamahanga bivuze ngo bakine komeza gupushinga ko mu Rwanda bamaze gukombisinga ntacyo gikeneye gusora mu Rwanda byararanye nta kintu bategereje cyadanje nta mafaranga n'undi ari mu bitaramo byawo n'ubwa burungu ni muri amafaranga make cyane bakeneye amasoko mpuzamahanga n'abantu baje gukora ibintu bikomeye mu Rwanda bakaba amasoko nko bare Giant of Africa Tris Award n'ibindi bikomeye cyane bakaba amasoko rirakeneye amakorabo y'abantu bamugeza ku isoko batakigeze kuko biragoye cyane ku munyarwanda ko yabasha gupenetra akarima amasoko ya muri aka karimo ku bantu mpuzamahanga runye ku giti cyiwe Kuyo ni kubyumva Venk. Akeneye amakorabo kurushuka akeneye kutwereka umuziki nka The Ben ku giti cye kabisa agafata isi yose. Indirimbo ze ku giti cye akeneye The Ben cyangwa se wa mungani yaciye mu mwanzuro nk'uwa Diamond Platinums. Kubera ko Diamond Platinums buri ibikorwa bye nawe byakujijwe n'amakorabo ngira ngo yibuka Diamond Platinums yakoranye indirimbo na Rick Ross. Diamond Platinums yakoranye indirimbo na Davido. Diamond Platinums yakoranye indirimbo na Inos yakoranye indirimbo na Baneyo yakoranye indirimbo n'abantu benshi cyane byatumye bimutumba. Ariko nanone abantu basobanukirwa iby'umuziki wa Tanzania bavuga ibyo byose byatumye atumbagira turamumenya agira audience hanze y'igihugu ariko nawe kuba yakwikora nk'umuhanzi ntabwo birafatika kubera ko Diamond Platinum kuva yakora ntabwo yari yatwara igikombe nk'umuhanzi wo muri Afurika.